Abene bakura koko mwamwenya mwenye mutariko museka mbere hose. Nuko baduhuze urugwiro nyine. Ni twebwe igihe cyaje twageze twandika ku gakaratasi ka gasuku kavuga ngo "Ninakupenda sana", ngo "Kama na wewe unanipenda unijibu." Ko nagira nkababona bakoze gutya, nagira noneho agatura. Yewe, nda telefone mugacwamo. Ai, habe na za zindi zo mu nzu zaguye ngo derere bi. Noneho ugatura, wabona aratinze, ugasura ukavuga ngo je abo ngo "Mbona haujanijibu? Ninategemea jibu lako nzuri." Ukamucoraho udutima nka 30. Ndeke ndabavugira ibintu. Noneho umunsi umwe nawe byihishe cyane akamba avuga, nawe akandika cyangwa agatuma umuntu ngo uzomubwire ngo kujya hari umuntu wanyandike ngo uzomubwire ngo sawa. Iyo yanditse ako gakaratasi kavuga ngo sawa, ngo "Mimi pia ninakupenda", ntawuzi ugata uzamukabika hagati y'imbariro hariya. Yambabwiye amateka, ndeke. Hey, y'all, come look at this. Narasenze cyane, ndakena, ndaseba, ndakena. Umuntu bamwimika ngo yabaye pasitoro, amakote ntayakuremo n'amakaruvati, akazasaza kuva kuwa mbere kugera kuwa gatandatu, ngo ntiyakwambara jinisi nk'iyi nambaye, ngo ntiyashyuhita nk'umusipurese nk'iyi nambaye. Nimutakora, inzara izabakubita nk'iyankubise. Pasitoro Sumati umusuye iwe muri salo mu ntebe nziza, Pasiteri Sumati mu ijambo ryiza, Pasiteri Sumati muri salo yiyogoshesheje, sibyo? Natangije ubuvumo babwita Yongwe. Nasengeye mujya nasengeye, nasenze nurira ibiti by'amapironi, by'amapoto, umuriro ntiwanyica, nkarara mu ipoto hejuru. Ujye mu mwobo bakubwire ngo ni wa mwobo wo kwa Yongwe, ujye mu munyinya bakubwire ngo ni wa munyinya wo kwa Yongwe. Narakenywe, bavuga ngo haba imyobo ijya ikuzimu, ndawushakisha ndawubura. Nyuma rero wenda keretse nimba ufite umwaka bagusudiriyeho, nawo ndawusuduraho. Sha, ndumva mfite pose ziri buwusudureho. Nari nararangiye, icyo bita guco. Bari waramaze gucoma ngo ugende nka Babiloni, uhita ushaka bagisi. Ngo ngwiki? Ntakijijwe, Babiloni zakurambitseho ibiganza se mwana, zabindanditse imbobo zihita zisekera icyarimwe. N'abakobwa b'iki gihe, umuntu ntakireba marraine wamugira inama, wamwigisha uko zubakwa. Umuntu areba marraine waryoshya ifoto. Ubukwe bw'iki gihe, nawe paro utambaye amasogisi ku macongo, nta sogisi, noneho ipantaro mu bukwe zimeze. Hari ibintu tubona mu bukwe tubaza ati parraine? Twereke ngo ipantaro ibigezeyo, pasita. Ye baba we, pare. Gumesere nta epije, aba epije bari bariho, ntawagomba kuntumira ngo amburanya nsinde. Rimwe rero birambwira ngo isezerano twagwaye ko ntawakuburanya tugiye kuri kwereka. Genda kuri uriya mugabo usenye inzu, urugi urutahane. Njya ku mugabo rero twari duturanye aho hafi, nafashe urugi ntangiye kuruzunguza. Umugore we arambaza ati "Uri mu biki?" Nanjye ati "Nanjye kubareba ngo musuhuze mupfukamye n'umugabo wawe." Amateka atsindwa na Bikira Mariya. Tinaswa ntawigeze amupfukamira nkanswe wowe. Sinibye aho mwanjyanye mu nzu, nta kintu mwasa. Nza nirukanka pa, ndakubita urugi n'iserere yose irahanyagurika. Zari inzugi z'imbaho ariko zikomeye neza zikora isaro. Ndaruca, birambwa ati "Rutahana." Ndanaruterura, ndarutahana. Mama yabonye nduhingukanye ati niko Bikira Mariya, urugi rw'abandi urujyanye he? Nanjye ati n'urwanjye nguzi. Mu kandi kanya abona ikigamba cy'abantu, abona igitero cy'abantu kiraje, ati muraha mukecuru, ati dore wa mwana wawe atwaye urugi rw'abandi. Baravuze ati ntitubijyamo. Na konseye arababwira ati hoya, nimushaka umuntu ajye kuzana umupolisi kuri komine. Epije aramuha umupolisi. Ye baba koko, njye nagumanye ibisezerano by'ibizimu bimbwira ngo uhumure, umupolisi naza mumanuke turajyana turaburana. Umupolisi yaraje we arandeba ati hari jya imbere tugende. Ibizimu biranyemera ati manuka. Iyo nabaga ndi kumwe n'ibizimu rero sinagendaga nk'abantu, reka reka. Iyo byazaga ko ari bitatu byahitaga bintegeka ingendo ngenda ngo we ngo we ngo we. Natangiye kugenda imbere ya wa mupolisi witwaga Ntoni, arambwa ati niko wagihungu uri kugenda ute? Nanjye ati icyangombwa si ukugerayo. Akabaza mama ati ariko se uyu muhungu wawe ni muzima cyangwa yarasaze? Ndamanuka ndinda ngera i Nyakabuye. Epije mbonye atonganya Ntoni ahubwo wa mupolisi ati none se ko namugutumye nakubwiye kumukubita ukamuvuna? Umupolisi ati ntabwo namuvunye, nta nubwo namukoze, dore abaturage bose, dore n'inyuma hari abandi baze bampakane, niko wagihunguwe nagukozeho? Nkamureba ati wintera umwaku. Epije arambwira ati bo ni wowe waciye urugi. Ntabwo ati bazumva intebe nicare, utangiye kumburanisha utarampa n'intebe nicare. Niho rero yavuze ati mbo injira, ngenda gukubita ureke urareba, injira. Ninjirira n'abadayimoni banjye. Nageze aho nicara niha intebe mu biro bya epije, andebye arambwira ati ndagukubita urumva. Yafashe matraque, zari indembo zabo za kera. Aba epije b'icyo gihe bagukubitaga indembo mu mutwe ukemera icyaha utakoze. Ko bati yaba byari kuncaho uyu mwanya wenda aza kuburana.